Amazina yanjye nitwa Ishimwe Jean Pierre, nkaba nkorera Another Way Contractors Company icuruza amarangi ya Silk Plaster. Amarangi akaba akorerwa mu Burusiya, ari mu bwoko bwinshi bwiza kandi butandukanye, aho dufite amarangi y'umutuku, ay'umuhondo, ay'icyatsi, ibara wakunda ryose turarifite. Icyiza cy'ayo marangi, afite imimaro ine, harimo decoration, hakabamo sound proof, hakabamo fire resistance. Icyiza cyiyongera kuri ibyo, iyo uyasize nta rindi rangi wongera gukenera gusiga, kuko ubwaryo riba ryihagije. Ari ku biciro byiza, abatugannye bose turabafasha, kandi niyo bafite ikibazo cy'amafaranga turumvikana ku buryo ibintu bigenda neza cyane. Aha turi ni kuri ofisi yacu, ikaba iherereye ku Muhima, munsi ya Hotel Okapi, hafi y'aho Rwanda Revenue yakoreraga, ku muhanda wa Pan Africa. Ndagira ngo mbereke ku rukuta uko biba bimeze. Urareba nk'iri rangi risize ku rukuta, ni ubwoko bwa mastic, baryita mastic. Iri ngiri muraribona, ya mabara nababwiraga, iri ni orange, ryitwa Victoria. Tukaza no kuri iri ngiri rya blue, ku bantu bakunda ubururu, naryo ryitwa Victoria. Iri ngiri ni umuhondo, riri mu bwoko bwa mastic. Ku bantu bakunda umuhondo nawo turawufite. N'iri ni amarangi meza nk'uko mubibona, ibara wakunda ryose turagufasha twaba twariguha. N'aya ngaya, n'uyu n'undi muhondo utandukanye n'uriya nari naberetse bwa mbere, umuhondo wakunda niwo wahitamo. N'iri ni irangi ryiza dufite, ku bakunda inkuta ziba zimeze nka karabasasu bahitamo iri rangi, ni ryiza cyane. Ikindi cyiza dufite kitanasanzwe kuri aya marangi yacu ni uko ushobora kuyakoresha ushushanya, nk'uko twashushanyije izi cartoon nko mu byumba by'abana ndetse n'ahandi hantu hahurira abana mu masare agiye atandukanye. Biroroshye gushushanya, irangi uba urifite, ni wowe urikoresha. Icyiza gihari, iyo ukeneye gushushanya ushobora kubyikorera ubwawe nk'uko aya marangi kuyasiga byoroshye, cyangwa se tukaguha umutekinisiye akagufasha gushushanya igishushanyo ushaka gushyira mu cyumba cy'umwana wawe. Si no kuvuga ni ibi ngibi gusa, n'ibindi bishushanyo bigiye bitandukanye turabikora, dufite abatekinisiye. Nk'uko mwagiye mubibona, dufite amarangi menshi meza arenga 1000. Mu gihe tumaze dukora, tukaba tumaze gusiga ahantu hagiye hatandukanye. Ukeneye aya marangi yacu ushobora kudusanga ku Muhima, ku muhanda wa Pan Africa, munsi ya Hoteli Okapi. Mwadusanga kandi ku Gisozi mu nyubako y'Umukindo, mwadusanga kandi Kimironko kwa Rwahama, mwadusanga kandi Kicukiro, mwakongera mukadusanga mu nyubako ya Kigali City Tower ndetse no kuri Todemire. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara kuri nimero muri kubona kuri screen cyangwa mukatwandikira kuri email yacu. Murakoze.